Ni mu murenge wa Gahengeri rero, akagari ka Kibare, umudugudu wa Kanserege, aho hari gukorwa igikorwa cyo kubakira umuntu inzu, umuntu utishoboye utagiraga haba. Ni muri gahunda rero nk'uko mubibona mu buyobozi bw'umurenge, murabona ko n'abafatanyabikorwa nka Croix Rouge y'u Rwanda, bimeze neza cyane rwose, ibintu ni amahoro. Turaza rero kugira ngo tugenda tuganiriza mu nyuma yo gusoza kino gikorwa. Uyu bamwita Marcel. Marcel. Ariko nk'uko mubibona yambaye ikirango cya Croix Rouge mu mugongo. Hano hari undi mama nawe rwose ubona ko ni igikorwa cyiza cyane, abantu babukereye rwose kandi barabyishimiye, bigaragara ko umutima rwose wo gufashanya no gufatikanya na bagenzi babo rwose babyishimiye. Urabona ko rwose mama yishimye cyane, anaseka yumva nta kibazo. Murabona ko rero n'urubyiruko, urungano rwose ni amahoro, ni ibintu ubona ko bishimiye rwose, abamama ndetse abasaza, abakecuru, ndetse ubona ko rwose ibintu byose bimeze neza. Hari rero hano twakiriye umuyobozi w'umudugudu hano nk'uko mumubona, ngewe ndi inyuma y'inzu, we akaba mu nzu mo imbere, kandi atubwira ko rwose mu minsi mikeya iyi nzu iraba ihomye rwose, umuntu uri inyuma atabasha kubona uri imbere. Turakwakiriye umuyobozi w'umudugudu, mwaramutse neza, mumeze neza? Mwaramutse neza. Hano turi ni mu wuhe murenge, ni mu kahe kagari, ni mu wuhe mudugudu, iki gikorwa murimo giteye gute? Aha turi ni mu murenge wa Gahengeri, mu kagari ka Kibare, umudugudu wa Kanserege. Hano turi mu gikorwa rero cyo kubakira umuntu utishoboye. Bamwita Uwera Theodosi. Uwera Theodosi. Muri make twafatanije n'urubyiruko rwa Croix Rouge. Yego, twabibonye ariko rwose. Baradufashije, turanabashimira cyane. Ndetse rero turashimira n'abaturage bacu bitabiriye uyu muganda, kuko iyi nzu uyu muntu ntabwo yagiraga aho aba. Ariko turagira ngo mu minsi mikeya azaba afite ahantu yinjira hitwa iwe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ese twasanze mwabukereye rwose n'ibyishimo byinshi, mutwenga, museka, mubona ko mufite akanyamuneza. Twasanze mwebwe mwambaye n'umwenda rwose uriho ikirango cya Croix Rouge. Ese namwe mubarizwa muri uwo muryango utabara imbabare wa Croix Rouge, cyangwa nuko mwifuje kugira ngo mufatikanye nabo n'urwo rubyiruko rwa Croix Rouge rwaje gufatikanya namwe muri kino gikorwa? Murakoze cyane. Muri uwo muryango wa Croix Rouge nanjye ndi umunyamuryango, mazemo igihe gitoya, ariko niyemeje gufatanya n'umuryango wa Croix Rouge utabara imbabare. Nk'uko bigaragara hano hari abantu b'ingeri zose, hari nabonye abakecuru, nabonye abasaza, nabonye ndetse n'urubyiruko rukiri rutoya, nahabonye ndetse n'abakobwa ubona rwose ko bakiri batoya. Ese uyu muganda ni ubushake cyangwa haba hajemo n'ingufu mu buryo bwo kugira ngo murebe ko uyu muntu mwamuvana ku gasi, mukaba mwamugeza nawe mu nzu nziza, nawe agatura nk'abandi Banyarwanda? Muri make rero uyu muganda ntabwo ari ingufu, ni ubushake bw'abaturage tuyobora. Tukaba twiyemeje ko iyi nzu tugomba kwiyubaka kugira ngo uyu muntu nawe agire aho abarizwa hafatika, ye gucumbika, kandi turi Abanyarwanda twiyemeje gufasha abantu batishoboye, kandi twarabonye n'umusanzu wa leta w'akarere, baduhaye ibiti, baduha n'amabati, nabo turabashimira nk'ubuyobozi bwacu bukuru. Niyo mpamvu natwe dushyiraho imbaraga zacu. Iki kiganiro tugiranye kiraza guca kuri televiziyo yitwa Impanga de Kiss TV, ni televiziyo ikorera kuri murandasi cyangwa se kuri interineti mu ndimi z'amahanga. Twagira ngo rero ese nk'umuyobozi wo ku rwego rw'akarere, umuyobozi muri za minisiteri, wabona iki gikorwa mwakoze, mwamusaba ubuhe bufasha, cyangwa se mwifuza ko leta cyangwa se inzego ari izisumbuye ndetse n'inzego z'ibanze nk'urwego rw'akarere, mwumva mwabiteguye nk'umurenge, mubitegura nk'akagari cyangwa se umudugudu, ese umuyobozi wo ku rwego rwisumbuye wabona iki gikorwa mwamwifuza ubuhe bushobozi cyangwa se ubuhe bufasha no kubashyigikira? Murakoze cyane. Mu rwego rero rwo kugira ngo dusabe ubufasha inzego zidukuriye, niyo mpamvu iteka zihora zitwitaho, zita ku baturage bacu. Natwe rero ubutumwa tubahaye ni kugira ngo dusabire abayobozi bakuru bo hejuru kugira ngo badufashe, wenda tuzabone n'agasima dutere ku nzu y'uyu mubyeyi, kugira ngo kandi nabwo tuzabone n'ubundi bufasha kuko yabona n'inka, yagira inka, kugira ngo nawe azabone agafumbire yiteze n'imbere. Aha mugize neza cyane, muti agasima koko, kandi nibyo, na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yifuza ko Umunyarwanda yaba ahantu heza, ahantu hasirimutse, ahantu habereye Umunyarwanda koko w'igihugu cy'u Rwanda. Ese iyo sima iramutse ibonetse, ni mu gihe kingana iki muraba murangije bino bikorwa ku buryo haba hakenewe sima? Iyi nzu mubona turiho twubaka, twafatanyije n'abaturage bacu, ariko mu cyifuzo cyacu bibaye nk'icyumweru cyose tukihayemo uyu muganda kugira ngo tube tuyujuje. Nyuma yabwo bibaye byiza iyo sima tukayibona nko mu byumweru 2 tukaba tuyikeneye. Ngera ahangaha ntabwo nigeze mpabona robine, nta nubwo nigeze mpabona ikigega cy'amazi. Sinzi, ese amazi muteganya kuyakura yo kuba mwatangira igikorwa cyo kurobeka, ko mbona guparata murava ahangaha mubisoje? Mwambara nkabanza nkitaba iyi telefone. Okay, murakoze cyane. Banza witabe tube tuvugana n'abandi bantu. Ye, nk'uko rero bisanzwe, nk'uko twabiganiriye n'umuyobozi w'umudugudu, kandi akanabidusobanurira ku buryo burambuye, tugize amahirwe yo kubona uri kubakirwa iyi nzu. Babita bande mama? Uwera Theodosie. Ati nitwa Uwera Theodosie, ukaba utuye muri uyu murenge, akagari n'umudugudu wabitubwiye. Ese iki gikorwa ucyakiriye ute nk'umuntu ese wabaga hehe ubusanzwe? Nari ndi mu nzu y'ubukode. Mu nzu y'ubukode. Iyi nzu bari kubakira ifite kangahe kuri kangahe? Ibyo mwabibaza abafundi bayubatse. Abafundi, aha. Ese kino gikorwa, iki gikorwa nubwo kitararangira cyaratangiye, ariko urabona ko aho kigeze harashimishije kandi bigaragara ko kizagira umusozo mwiza. Ese iki gikorwa wacyakiriye ute ukimara kumenya amakuru y'uko ugiye kubakirwa inzu ingana gutya? Twabonye rwose ari inzu ubona ko ese mubana muri bangahe? Mubana nande? Mfite abana bane nanjye wa gatanu. Abana bane wa gatanu. Iki gikorwa cyakiriye ute? Narishimye cyane, umudugudu amaze kumbwira ngo ninjye ku murenge mfate amabati. Y'amabati. Ese aya mabati ni amabati angahe baguhaye? Ni amabati 15. Amabati 15. Ukaba nawe rero wishimiye ko ugiye kwinjira mu muryango w'abantu bafite inzu mu gihugu cy'u Rwanda? Ndishimye cyane rwose, nshimira n'aba bavandimwe baje kumpa umuganda. Uramutse uhuye na nyakubahwa perezida wa repubulika washyizeho iyi gahunda agira ati abanyarwanda bagomba kuba ahantu heza habereye umunyarwanda koko, muhuye ijambo amubwira rya mbere wamubwira ngo iki? Ntacyo namubwira uretse ko navuga ngo Imana imumpere umugisha, naho ndabivuga kuko ku bwanjye ntacyo nabona namumarira. Nyumva neza, ugize amahirwe mugahura wowe nawe mugahura aho ati ninjye perezida wa repubulika, nawe wareba bitewe n'amafoto usanzwe ubona ukabona niwe, wamukorera iki? Kumuhobera ko bitaba bishimishije gusa, icyo namukorera gusa namwifuriza imigisha ku Mana. Urakoze cyane. Tuzakomeza tubasure, tuzakomeza tubikurikirane ibintu bikorwa ko bimeze. Nabonye hari n'abakorerabushake ba Croix Rouge. Ese uru rubyiruko mubanye mute mu buzima busanzwe? Uretse kuba baje kukubakira, mubanye mute abakorerabushake ba Croix Rouge? Usanzwe ubazi? Harimo abonzi. Harimo abuzi. Uretse kuba bambaye umwambaro uriho umusaraba utukura ndetse n'ariya magambo avuga ati Croix Rouge y'u Rwanda, ubusanzwe ubabona ute mu buzima busanzwe? Ni abana beza cyane bitonda, kuko iyo baza kuba atari abana bitonda ntabwo bakaza. Ufite ubushobozi wabakorera iki? Nabatera inkunga nk'uko ari urubyiruko. Murakoze cyane rero mama, murakoze cyane. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi tubifurije ko iki gikorwa kizagera ku musozo kandi neza. Namwe murakoze. Hari hano abamama ubona rwose bishimye cyane, kandi ubona ko babukereye rwose, ubona ko bakora igikorwa cyo gufasha mugenzi wabo baseka cyane. Mama, kino gikorwa witwa nde? Nitwa Nyanzira Violette. Ati nitwa Nyanzira, irindi ngo ninde? Violette. Violette. Violette, tugize amahirwe yo kugusanga nawe ahangaha wishimye useka n'abandi bamama. Kino gikorwa mwacyakiriye mute cyo kuba mugenzi wanjye agiye kubonaho kuba? Twacyakiriye neza. Mwacyakiriye neza. Cyane. Muraturanye cyane? Turaturanye. Ese nk'umuntu nkawe wari usanzwe umuzi, yarabayeho gute uyu mumama? Yabaga mu bukode. Yabaga mu bukode. Ese kubona ubukode byamworoheraga nk'abantu mwaganiraga nawe, cyangwa byari bikomeye cyane? Byari bikomeye. Mu busanzwe afite abana bangahe uyu mumama? Ni bane, nawe wa gatanu. Nawe wa gatanu. Nizere ko rero murabona ko mwishimye cyane, nizere ko mwumva ko hari ikintu gikomeye agiye gufashwa. Ndetse ese mubonye kino gikorwa leta ifashije uyu muntu, ndetse nabonye hari n'abakorerabushake ba Croix Rouge, mwabyakiriye mute? Cyangwa se leta muramutse ufite nk'ikintu wabwira leta, wayibwira iki? Ayibwira ko yakoze, yagize neza. Yagize neza. Turabashimiye cyane rero, reka dukomeze tuganire n'abandi. Ese umuyobozi w'umudugudu uyu muganda cyangwa mukora ku gahato? Oya. Ntabwo ari agahato. Ntabwo ari agahato, ni ubushake bwanyu. Murakoze cyane.